itafari rimeze kuri ya rwose nyagasani ko imana umubyeyi wacu arakunda abanyarwanda rwose ariko iyo nka Kagame yampaye ukagira amahoro yatumye ngera kuri ibyo byose kakugura rega kera nta no kwa muganga hano ntago wabonaga iterambere rya kera ryari ntaryo ariko ubu ngubu namene ubu ngubu ntawe gipfa ariko magingo ya ngaya aho uruganda rutangiriye turi mu iterambere gihuta pe Rekambaye kaze mwe mukuri kiganiro isonga mu kwese imihigo cy'akarere ka Gisagara. Nyuma yo gukora ubushakashatsi Ministeri y'ubuzima yasanze intara y'Amajyepfo n'intara y'Iburasirazuba arizo zifite abantu benshi bagaragarwaho uburwayi bw'umwijima. Ibyatumye hatangira ubukangurambaga bugamije gushishikariza abantu kwipimisha indwara z'umwijima. Ubukangurambaga bwatangijwe mu karere ka Gisagara bukazagera mu turere 13 two mu ntara y'Amajyepfo n'Iburasirazuba. Mu kiganiro isonga mu kwese imihigo cy'akarere ka Gisagara cy'uyu munsi reka turebere hamwe iby'ubukangurambaga bwo kwirinda no kwipimisha indwara z'umwijima bwabereye mu karere ka Gisagara na nubu bugikomeje nditewo Blaise Kigabo ikaze kuri mwese Kimwe n'utundi turere two mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Gisagara kuva tariki ya 27 werurwe hatangijwe ubukangurambaga bwimbitse bwo kurandurana n'imizi indwara z'umwijima hifashishijwe ubukangurambaga buzagera mu turere twose ariko bukaba bwarahereye mu ntara y'Amajyepfo n'Iburasirazuba aho ubushakashatsi bwagaragaje ko indwara igaragara cyane ubukangurambaga buzafasha ikimbanza bigwi z'akarere ka Gisagara ni igikorwa cyaje nyuma yuko dukoze ubukangurambaga mwaka ushize tushaka kureba uburyo abanyarwanda bafite hepatite cyane ko hepatite yagaragaye nk'indwara y'ikinyejana muri kuri iyi si noneho tuza kubona ko abantu benshi bafite hepatite cyane cyane abantu barengeje imyaka 45 mu rwego rero twasanze Amajyepfo intara y'Amajyepfo n'indara y'Iburasirazuba arizo zahigaga izindi mu kugira hepatite nyinshi bituma haba organization yuko dushaka uburyo twaranduriye indwara ya hepatite noneho mu kuyirandura tugahera mu turere cyane cyane twibasiwe na hepatite cyane cyane uturere turimo mu ntara y'Amajyepfo no mu ntara y'Iburasirazuba akaba ari yo mpamvu rero uyu munsi iki gikorwa cyari cyatangiye gitangiza ariko kikaba kizagera mu gihugu hose ariko kigatangira mu turere 13 utwo turere 13 turi mu Majyepfo no mu ntara y'Iburasirazuba ubwo rero turasuzuma abantu bari hejuru y'imyaka 45 guhera ku myaka 45 kuzamura kugira ngo dushake uburyo turandure hepatite nk'uko OMS bidukangurira yafashe gahunda yuko irandura hepatite B na C ikayirandura ku isi hose mu mwaka 2030 mu rwego rero igihugu cyacyo Minisiteri y'Ubuzima ikaba yarabitangiye tukaba twarabitangiye tubitangiye uyu munsi akaba ari ibyo byatangijwe ku mugaragaro ikaba iki gikorwa kizakomeza rero iki cyumweru turi mu ntara y'Amajyepfo kikorwa kizakomeza no mu ntara y'Iburasirazuba mu minsi igiye kuza muri ubu bukangurambaga Minisiteri y'Ubuzima ifatanyije n'ibigo nderabuzima n'ibitaro byo mu karere ka Gisagara hapimye abaturage barengeje imyaka 45 y'ubukure kuko aribo byagaragaye ko indwara aribo yibasiye cyane ubukangurambaga buherekezwa kandi n'ibiganiro bikorerwa mu mbaga y'abantu bose ngo bamenye uko wakwifata mu gihe uhuye n'ubu burwayi bw'umwijima abarwaye indwara y'umwijima bakaba bagurikiranwa n'amavuriro mu karere ka Gisagara bashima cyane uko bafashijwe kuko ku bwabo basanga nta bushobozi bw'imiti y'indwara bari kuzabona jyewe mu bantu babanje kurwara indwara ya hepatite C nige yabanje gufata uburyo kinayirwaye sinari nzi ko nyirwaye kandi narayigendanaga noneho igihe cyaje kugera ibitaro bya Gakoma haza kuza umuganga w'inzobere bantumaho ndagenda bampima ku buntu nicyo cya mbere mbanje gushima basanga umwijima ugeze ku gipimo kirenze ugiye kundenga
banyandikira imiti ubwo ibyo ni by'agaciro nshimira ibitaro bya Gakoma noneho by'umwihariko nkongera gushimira muganga Elizabeth Uta n'abakozi be n'abafasha be banyitayeho bankurikiranira ubuzima hafi bankurikirana umunsi ku wundi none ubu ngubu rwose ndabona ubuzima bugikomeje nubwo ntarakoresha kontrolori ariko numva afite icyizere cyo kubaho abaturage b'akarere ka Gisagara bapimwe uburwayi bw'indwara y'umwijima bishimiye ko igihugu cyabatekerejeho kikabaha ubufasha bwo kubapima ku buntu ndetse usanze yaranduye akaba yahabwa imiti yayo narije kwipimisha umwijima hepatite B cyangwa se hepatite C kwakishimiye kubera yuko busanzwe tuzi yuko ku muntu ubonetseho ubwo burwayi kumuvura bihenze imiti yabyo ihenze n'urukingo rwayo kandi rurahenze kuba rero igihugu cyaradutekerejeho kigasanga abaturage dufite ubushobozi bukeya bakemera kudupima ku buntu ndetse banatwemera yuko ubonetsweho hepatite C bashobora no kumuha imiti rero twabyishimiye kubera ko igihugu gikunze abaturage bacyo kikabona n'ubushobozi bukeya bafite twaje kwisubimisha ngo barebe ukuntu duhagaze turabirangije rero turatashye kare twabyishimiye ni igikorwa cyiza cyerekeye ubuzima bwacu umubyeyi wacu akeneye ko tugomba kuba bazima ubuyobozi bw'akarere ka Gisagara bwakanguriye abaturage gukomeza kwipimisha ariko nanone bakagira isuku ibi ngo bizafasha gukora indi mirimo yose imbanza bigwiza Gisagara zifite ubuzima buzira umuzi rero cyane mu ntara y'amajyepfo no mu karere kacu ko dufite ibipimo biri hejuru batubwira kare hagati ya 6-7 ku barwayi abamaze gupima nabo ni benshi ku buryo twifuza ko twakora indi mirimo tufite ubuzima bwiza kaba rero nabakangurira gukomeza kwipimisha birabera mu karere kose hano baje kubidutangiriza mu mavuriro yose turabakangura rero no kugira isuku muri rusange gukomeza kurwanya indwara izo arizo zose kugira ngo dukomeze tugire imibereho myiza ariko by'umwihariko dushimira abashyitsi bacu baje kudukangurira kugira ngo tugire ubuzima bwiza kugira ngo n'indwara zigaragara bazivure ni igikorwa dushimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika nikaba dushimira Minisiteri y'Ubuzima ubufatanye bwacu kugira ngo abaturage b'akarere ka Gisagara bamererwe neza batere imbere bagire ubukire umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubuzima wari witabiriye gutangiza igikorwa ku mugaragaro mu karere ka Gisagara yasangije abaturage ibyo bagomba kwitwararika ngo iyi ndwara birinde kuyikwirakwiza hagati yabo bya bindi bikora ku ruhu bakabyitondera ariko ikandura no mu mibonano mpuzabitsina abaturage rero bagakangurirwa kumenya uko yandura bakamenya uko birinda n'uko bifata icyo ni icya mbere icya kabiri ni uko bafite virusi ya hepatite C bakavura bagakira ku buryo badakomeza kwanduza abandi bantu na hepatite B bakaba bafata imiti igabanya ubukana bwa virusi bakaba batakwanduza bagenzi babo uburyo burahari icyo dukangurira abaturage no kwitabiriza gahunda bakaza bakipimisha bakamenya uko bahagaze hanyuma bakagana ibigo nderabuzima n'ibitaro murakoze cyane reka mbashimire imwe mwabonye natwe mu kiganiro isonga mu kwesa imihigo mutegurirwa n'imbanza bigwiza akarere ka Gisagara uyu munsi twarebe hamwe ibijyanye n'ubukangurambaga bugamije kwirinda indwara z'umwijima mu karere ka Gisagara iki gikorwa cyatangiye ku mugaragaro kuri wa 2 tariki ya 27 iki cyari kiganiro isonga mu kwesa imihigo ukeneye ibisobanuro birambuye wasuruga rwa internet rwa karere ka Gisagara www.gisagara.gov.rw na Riteo Blaise Kigabo ibihe byiza kuri mwese.